Reka twongere dusuhuze inshuti zacu muri kutuvya kuri Rabagena Family TV. Nanone n'ubuntu bukomeye Imana iduhaye kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana. Rero ni televiziyo iri guhindura ubuzima bwa benshi no mu nzego zitandukanye. Rero abari mu Rwanda n'abari mu mahanga mwese reka twongere tubasuhuze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mwemenyerere jewe n'uri ni Pastor Chris. Ndabakunda cyane kandi ndashima data wa twese ko muri iki gihe gikwiye cyo gukora kwe turi kumwe mu ijambo ry'umucyo, mu ijambo ry'ubuzima. Reka umunsi tuganire ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwiza bw'Imana n'ubwiza bwa muntu. Ubwiza bw'Imana n'ubwiza bwa muntu ese bitandukanira hehe? Abantu benshi bahagaze mu bwiza bwabo. Akenshi iriya jambo iyo rivuze ubwiza riba rivuze n'ubwiza bw'inyuma n'ubwiza bw'imbere n'ubwiza bw'imbere mu mwuka bwo gukiranuka, ubwiza nyine bwo kwera, ubwiza bwa kamere yo kwera. Rero abenshi cyane iyo wumvise ngo ubwiza ukareba ijambo ry'Imana nicyo bita ubwiza bwabo, usanga abantu bari mu bwiza bwabo. Ariko hari ubwiza bw'Imana n'ubwiza bwa muntu. Ubundi iyo turebye muri Bibiliya Abaroma 3:23 havuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Rero ngo ntibashikira ubwiza bw'Imana, hari izindi version zavuze ngo baraguye bajya hasi batakaza ubwiza bw'Imana. Umuntu aremwa mbere Adamu mu mwuka we no mu bugingo no ku mubiri yari yambaye ubwiza bw'Imana, yambaye ubwiza bw'Imana ko yari perfect, yari yuzuye hose, nta kibazo afite. Ariko amaze kubwirizwa na Satani ijambo ribi, hanyuma birangira amwakiye muri we, bwa bwiza bwamuvuyeho. Ubwiza bumaze kumuvaho, yakira umutima w'ikibi n'ikiza, yakira umutima w'ubwenge bw'ikibi n'ikiza, yisanga ndetse ngo yambaye n'ubusa. Ubwiza yambaye mbere, muzasome Itangiriro 2:25 haravuga ngo nubwo babaga bambaye ubusa ntago bakorwaga n'isoni. Kubera iki? Kuko hari ubwiza bari bambaye gukenuka kw'Imana, n'ubwiza bari bambaye mu buryo basabanaga n'Imana, nta kibazo bafite, bavugana n'Imana, ikintu cyitwa ubwoba, fear ntacyo bafite, basabana n'inyamaswa, ntabwo ajyaga agira imyumvire yo kuvuga ngo intare yandya, ngo igikoko cyandya, ngo narahama mu mazi ngapfa. Imitekerereze ipfuye ntabwo afite, kuko yari ameze ate, yarakiri muri glory, mu bwiza no mu cyubahiro cy'Imana. Ariko Satani amaze kumushuka, amaze kugwa, yakoze iki? Ijambo rya mbere yatuye Imana ije kumureba ngo wongeye basabane, yavuze ngo numvise imindi yawe ntinyishwa nuko nambaye ubusa. Buriya busa buvugwa n'ubuherero ni ubuzima bw'icyaha yari yinjiyemo. Ariko akaga tubona kabayeho nyuma, ngo yakoze iki? Yahise aho kugira ngo atakiri Imana ngo Mana rero niwe wandemye, igenda umuremyi wawe, akora iki? Nyambika rwose, nahuye n'akaga nkemuye ikibazo cy'icyaha nacyo. Bibiliya iratubwira ngo kuko yaragize undi mutima wa Satani, naretse ngo nawe yumvaga yabaye Imana, yakoze iki? Yagiye kwishakira ubundi bwiza bushingiye kuki? Bushingiye ku bibabi by'ibicocero by'imitini, ari ishusho y'iki? Yo gukenuka kwa muntu. Ariko ngo amaze kubyambika rwose, yarazi ko ngo agiye kwemeza Imana, avuga ngo ni by'ukuri twacumuye, twumvise Satani, ariko natwe hari icyo twakoze kugira ngo duhishe isoni z'iki? Z'ubwambure bwacu. Biriya bibabi yisomye Yesaya 64:5 avuga ngo twese twahindutse abanduye, twaracumuye, nibyo twagerageje gukiranuka n'ubushwambagara bwuzuye ibizinga. Uri kubyumva? Ibyo twagerageje gukiranuka niki? Gukiranuka ni ukugerageza kwambika iki? Ubwambure bw'icyaha dufite. Ibintu byose byakorwa kugira ngo twambike ubwambure bwacu, nicyo gikorwa cyo gushaka ubwiza bwa muntu, nicyo gikorwa cyo gushaka iki? Gukiranuka. Ibyo rero Yesu aravuze ngo ni ubushwambagara. Nyamara se wageze ngo ririya dini ryatangiriye muri Edeni, ubundi rya ni dini, kuko idini ni inzira igana ku Mana, ni inzira yo gushaka Imana. Iriya nzira yazamutse muri Adamu yari inzira ya Satani iri muri we,
ishingiye ku bwenge bw'ikibi n'icyiza ava ngo nubwo nabaye mubi reka nkore icyiza muri iki mbashe gukavaringa ikibi cyanjye ura niwo murage yatanze. Birabaje kwiza n'uyu munsi hano bakiri muri iyo nzira yo gushaka iki, gushaka kwihangira gukiranuka, ariko kwihangira ibibabi kugira ngo babe beza, bitwe beza imbere y'Imana, ariko bira bintu ntacyo bivuze. Tujuru mu bantu hacyarimo ubwambure, haracyarimo ubusa, haracyarimo isoni. Niyo mpamvu rero tubazaniye iyi komparizo kugira ngo tubone umuti. Ariko tubaje kuvuga mu itangiriro, ngira ngo Imana imaze kuvuga nabo bambaye ubusa, bakwimishwaro, bihishe, ubwo nyine Imana yazaga mu bwiza bwayo barirukanse, bwa bwiza bwabo buhinduka iki, ubusa. Ko amubaza ngo uri hehe, ntabwo yavuze ngo numvise imindi yawe ntingishwe nuko nambaye ubushwambagara. Nambaye ubusa. Buriya iriya ni ishusho baduhaye y'uburyo muri iyi si nanone abantu batahishurirwa iby'ubwiza bw'Imana n'umwambaro w'Uwiteka no gukenuka ko twari muri Kristo Yesu. Nubwo abantu bari aho ngaho bari kwirema ibicocero, bari kwiyambika gukenuka, bari kwiyeza cyane, bari mu mihango itandukanye bakura mu madini yabo, bibwira ngo ibasha kubagira abana b'Imana. Umunsi umwami wacu Yesu Kristo yaje aturutse ku bicu, aje gutwara be abantu none ni kuri abaziruka bagiye mu bihanamanga, bagiye mu bihuru, bagiye bahunge mu maso y'Uwiteka. Umuntu byavuze ngo bazatinya guhinguka imbere ye, bazahinduka ubwoba busa. Nuko iyambura iyo myambaro yawe mibi, bwa bucoco bwawe Yesu akwambike iye yiki y'ubukwe. Iyo myambaro y'ubukwe rero ariko gukenuka kwa Kristo twahishuwe abantu benshi cyane batazi nibwo bwiza bw'Imana. So rero bavandimwe, Rabagena Family TV cyo tuba tubazaniye buri munsi ko mugomba kumenya ukuri kose mutigeze mwumva, mukakira ubutumwa bashyira mu mucyo, ubazura, ubavana mu rupfu, ukabazana mu bugingo. Yesaya 40 umurongo wa 6 turavuga ngo ijwi ryaravuze riti rangurura, maze habaho baza uti ndarangurura iki? Abantu bose bameze nk'ubwatsi, n'ubwiza bwabo bwose bumeze nk'uburabyo bwo ku gasozi. Ubwatsi buraraba, uburabyo bugahunguka, kuko umwuka w'Uwiteka ubuhushyeho. Ni ukuri abantu ni nk'ubwatsi, ubwatsi buraraba, uburabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Imana yacu rizahoraho iteka ryose. Hano Yesaya yarabwiwe ngo urangurura. Atese ndarangurura iki? Bwira abantu bose yuko bameze nk'iki, bameze abantu bose bameze nk'ubwatsi. Abantu bose bameze nk'ibyatsi. Ibyatsi bikuvugwa n'ibihiro. Ibi byatsi, ibibabi, niki ni ya kamere twakiriye, iyo muri Adamu wa mbere kamere yagize gute, yacumuye. Ushobora kuvuga ngo se iyo si bosanse uri gutera mu byukuri abantu bameze nk'ubwatsi. Reka nawe bikwereke rwose nibyo Paulo yigeze kubivuga. Petero nawe yabivuze cyane. Kwandiko rwa Petero igice cya mbere umurongo wa mbere 23 yaravuze ngo kuko mwabyawe bwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mubyawe n'imbuto itabora, mubeshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Kuko abafite imibiri bose bahwanye n'ibyatsi. Uri kumva? Ngo ubwiza bwose bumeze nk'uburabyo bw'ibyatsi, ibyatsi biruma, uburabyo bwabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Uwiteka ryo rihoraho iteka. Kandi iri ni ryo jambo ry'ubutumwa bwiza mwabwirijwe. Uri kumva neza ibi ngibi ni bya bindi Yesaya yavuze. Umwuka wera muri Petero yarimo kubikotinga avuga ngo ngwijwi mwege mwabyo bwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora, mubyane n'imbuto itabora. Kuko ababyawe n'imibiri yose ari bo bibyatsi. Nibyo turi kuvuga ngaha. Yesaya rero urumva ibyo yaranguruye aravuga, nibyo Petero nawe yagize gute, aranguruye ari gusubiramo avuga ngo rangurura. Ijwi ryaravuze riti rangurura, maze habaho umbaza uti ndarangurura iki? Abantu bose bameze nk'ubwatsi, n'ubwiza bwabo bwose bumeze nk'uburabyo bwo gasozi. Abantu bose muri Adamu wa mbere bameze nk'ubwatsi. None hari ubwiza bwabo rero, ubwiza bwabo n'ubuherero. Nubwo bwiza bwameze ku byatsi, sibyo? Ya kamere yacu mbi twandujwe muri Adamu wa mbere, imwe mu Baroma 3:23 bavuga ngo twese twaraguye ntitwashikira ubwiza bw'Imana. Gusa abantu baherera Abaroma 3:23 ntibajye ku 24. Horavuga ngo ariko rero ngo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibahereye ubusa kubwo gucungurwa kwabonetse muri Kristo Yesu. My God, sinzi impamvu ibintu bitamenyekana, ariko uyu ni umusaruro w'imyaka tumaze tunywa amashereka yavuye handi hantu,
ariko tujuru inkomoko ni kwa Satani ndetse muri Adamu wa mbere. Ariko rero igihe kirageze kugira ngo ubutumwa bwiza bujye gute buhishuke. Ahanga nibyo yavuze ngo ubwatsi rero buraraba, ni bwa bwatsi wa muntu ubona abantu bashyiramo eforo zabo mu mibiri yabo, ubona abantu bagwa mu nsengero ngo bazareka icyaha, bazagira gute, abantu bakakora amasengesho menshi yo kwiriza ubusa. Hari ijambo rikomeye riba mu Bakolosayi 2, Abakolosayi 2:23 haravuga ngo ni koko ibyo bisa n'ahari iby'ubwenge kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga, bigire nk'abicisha bugufi, bigomwe iby'umubiri, nyamara nta umumaro bigira na hato wo kurwanya irari ry'umubiri. Ngo bisa n'ahari iby'ubwenge kugira ngo abantu bicishe bugufiya, bigomwe n'iby'umubiri, basenge kugira ngo bahinduke. Ariko iki kintu cy'umubiri wawe ntabwo gihinduka bavandimwe, ndetse ngo ni hahandi ubu burabyo bwawe buzahunguka, buzabura. Kandi nibambe ubu bwatsi buzahunguka, nibuhunguka rero buhungukane n'iki? N'uburabyo bwabyo, ariko gucyanwa kwabyo. Ibi bivuze iki sase? Bivuze yuko muri kamere uko twe dushakisha ngo tuba abakiranutsi imbere y'Imana, Imana iduha umugisha, Imana izaduha ijuru, Imana izagiye gute, mu by'ukuri abantu babiri ari benshi cyane no mu madini atandukanye, ariko ntabwo bazi ko finally bizabagera Gehinomu. Kuko ntibaravuga bwa kabiri. Petero bivuze ngo ab'imibiri bose, ab'uburabyo bwose bageze gute, ngo bameze nk'uburabyo, kandi umuyaga nujya gute nubuha ngo ubwatsi buraraba, uburabyo buganguka, uko umwuka w'Uwiteka buhushyeho. Nukuri abantu ni nk'ubwatsi, ngo nukuri abantu ni nk'ubwatsi. Ubwatsi buraraba, uburabyo buganguka, ariko ijambo ry'Imana yacu rizaba iteka ryose. Ijambo ry'Imana turi kuvuga, Petero yavuze ngo niryo jambo ry'ubutumwa bwiza turi kuvuga. Iyo dusomye Abaroma 1:16 bavuga ngo ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Murongo 17 kuko ngo muri bwo nimo gukiranuka kuva ku Mana gushuka. Yes, kwa gukiranuka kuva ku Mana ni kirero. Adamu amaze gukorwa n'isoni, Imana mo yasezerano kandi yagije namukiza. Kuko ngo amaze guhura n'imishwaro n'iki yakoze iki? Imana yafashe ngo itungo iraryica, irivanaho uruhu, irarumwambika. Iriya ni ishusho rero iri kuvuga ngo nyuma ibyatsi n'uburabyo bwabyo ariyo shusho y'amategeko, isezerano rya kera byakoze muri kamere yacu ngo tubashe gucyanduka. Ntabwo byashobokaga. Imana yakoze iki? Imana yazanye Kristo, uri kumva, akora iki? Adushakira umwambaro uhabanye n'iki? N'uw'ibyatsi. Uwo muntu uva mu byatsi, ariko uw'Imana uva mu itungo. Rya tungo rero byashanyagana Yesu Kristo waje gukora iki? Abakorintho 2:5-21 baravuga ngo utigeze kumenya icyaha ari we Yesu Kristo. Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. My God, ibi biremereye cyane, ni ibintu bigiye gute bihabanye kandi bitandukanye cyane. Imana yatandukanije ubwiza bw'Imana n'ubwiza bwa kimuntu. Ubwiza bwa kimuntu n'ubwiza bushira, ariko ikitangaje buriya bwiza bwa kimuntu nibwo bwiza bwuzuye mu madini, nizo doctrine z'idini, mukiranuke, mwiyeze, agato na kanini, mugire gute. Ntabwo bazi uburyo gukiranuka kw'Imana kwahishutse. Nicyo Paul avuga Abaroma 3:21 ngo bavandimwe ngo ariho gukiranuka kw'Imana kwahishutse, kudaheshwa n'amategeko, kudaheshwa n'ibyo mwakoze, abo guheshwa no kwizera ndi Yesu Kristo. Kubera iki? Nyine nko kuba twabyumvise, Yesu Kristo cyamuzanye mu isi niki? Yaje mu isi kugira ngo ahinduke icyaha ku bwacu. Ariko namwe mvuga bikomeye, umwana w'Imana utageze umenya icyaha yahindutse umunyabyaha 100% mu mwanya wawe, muri place yawe, kugira ngo afate ya position yawe yo kurimbuka. Arangije akora iki? Yemera kubisubisa, yemera kubyishura, yemera gufata iyo position no kuyimerita. Bireba ngo ntabwo yigeze abumbura akanwa ke, yabaye nk'inama bajya kubaga. Kuki yanze kukabumbura? Yanze kwidefanda, yanze kuvuga ngo muramuhora iki, yanze kuvuga ngo ndi umukiranutsi. Yavuze ngo iyi position yawe ndayifashe, nemeye kwitwa umunyabyaha, nta kibi nakoze, ni umwanya wawe ko mbumbure kandi nakwambaye. Abumba akanwa ke nk'inama bajya kubaga, nuko agenda asohoza ya mission nk'umunyabyaha, arabicuje na kwijana. Kugira ngo natwe dukore iki? Natwe duhinduke gukiranuka kw'Imana. Uyu munsi tugiye boldness. Biravuga ngo umukiranutsi ashika ubwoba nk'iki nk'intare. Uyu munsi cyo Kristo dukoreye nk'abana b'Imana bavandimwe, kirakomeye cyane kirenze. Reka nze mbere ku murongo. Yesaya yaravuze 60
ngira ngo abantu batuzi no muri logo yacu rwose, muri logo yacu irimo Yesaya 60 muri logo ya Shining Family Ministries ivuga ngo iki, ngo byukura bagirane kuko umucyo wawuje ubwiza no bw'Uwiteka ukabuturasiye. Ntago ari bwa bwiza bw'ibyatsi, bwa bwiza bwa muntu. Noneho n'ubwiza bw'Uwiteka bukabagize gute buturasiye. Buriya bwiza bw'Uwiteka nikiriro ni Kristo utuzane gukiranuka. Uwiteka araje muri Kristo atuzane gukiranuka, atumaze inenge yose. Abantu bameze gutyo ngo bazakagarara imbere y'umwami ntabwo bafite bashize amanga, kandi no muri iyi minsi ntabwo bafite. Twawe n'abantu abumvishe video z'ubushize, hari abantu batabasha no guhagarara n'imbere y'ubuhanuzi bw'ibinyoma, imbere y'indagu z'abamagane nkuko twabivuze. Abantu benshi cyane bakabishiramo, abasere mukabijyamo, abandi ugasanga Satani abagenzi uko ashaka, abandi muhura mu bwoba budashira, murirwa ubwoba bakoresha bakosa menshi cyane, ariko umukiranutsi ashirika ubwoba nk'intare. Rero twe turenze no kuba bakiranutsi nkuko isi byumva, twe dufite umukiranutsi burenze nuko twagushakaga. Ikibazo nuko amadini agomeza gushyira abantu muri kwa gukiranuka kuboze kunuka, kandi uko Imana ko arishutse nuko Imana Mariya Imana yatugize abakiranutsi kugeza aho birenga kutwambika gukiranuka kwayo, bwo duhinduka gukiranuka kwayo. Niko babivuze mu Bakorino 2:5-7 duhinduka gukiranuka kwayo. Ibyo rero bituma tureba nkuko Imana ireba, tugira amatwi nka Imana ifite, kumva nkuko Imana yumva, dufite gutekereza kwa Kristo. Ibi rero bituma ngo tuba bold, tugira boldness, dushira manga kugira ngo duhagarare twemye muri isi, turenze no kuba batsinze. Kubera iki? Kuko twambaye turakeye mu mitima yacu, turakeye dufite gukiranuka kw'Imana. Reka mbereke umurongo nasorezaho Abakorino ba kabiri ibice ibice 3 umurongo wa 7 baravuga ngo nuko rero nabwo bari kugereranya ibintu bibiri, imitegekere ibiri, numwe w'inyuguti yo mu Isezerano rya kera, umwe amategeko yaje kubwira no kuvuga ngo mukore neza no kwambika abantu tuju zaki. Amagambo avuga kenshi cyane agiye mwumva arimo n'imigani, kuko nirangaje y'ijuru, nirangaje ibiremwa bishya. Kirimo gishagisho kuvuga ntucyumve, ariko c'est la réalité de la Bible, réalité biblique. Nuko rero niba imitegekere y'urupfu yanditswe igaraturwa ku mabuye, yarahawe ubwiza n'icyubahiro, bigatuma Abisirayeli badashobora kwihanganira gutundira mu maso ha Mose, kubwo kurabagirana ko mu maso he, kandi kwaruka umwanya muto kugashira. Bavandimwe, ibi biratangaje. Iyo urebye rangaje biblique bitebo, amategeko muzi ko Imana yatanga yabwa Abisirayeli ngo nimuyubahiriza muzabanyamugisha muzagira gute, ariko muri kote za Bibiliya zo mu Isezerano cya Paul kuvuga ngo yari imitegekere y'urupfu yanditswe igaraturwa ku mabuye. N'abanyamategeko bavuga ngo amategeko ngo yavuyeho ngo nayo imihango n'iki ngo ari urutoki rw'Imana ngo ntabwo ngo nakorwaho ngo waracyatanga ubuzima. Nyumvire abantu mukagisha abantu ngo bagume munsi yo mitegekere. Paul ngo iyi mitegekere y'urupfu yanditswe igaraturwa ku mabuye, ariko Mose yihabwa hari samugurori, hari ubwiza bwamuje murabizi, amaze ya misi 40 ayahabwa, yaje agiye gute ashayininga arabagirana. Ariko mwumva igikurikiraho unkanswe oya ngo kandi kwaruka umwanya muto ugashira. Buriya bwiza nabwo twumvise ubwiza bwa mbere bwo mu bibabi n'umundi, kandi iyo twasukumba amasomo biriya bibabi usanga bihuye tujuru n'amategeko, ariko ngo bwaro umwanya muto bikaje gute bugashira. Mose ngo iyo yabaga avuyeyo yazaga yitwikira mu maso kugira ngo abantu batareba uburyo buriya bwiza bujye gute umushiraho agasera. Rero ira ni systeme y'imikorere y'amategeko. Yabaga n'ubu ngubu umuntu yasenze y'abantu biza amateology bagize gute, hari gihe bavuga ukuntu bafite samugurori, hari ubwiza bariho, ariko mu kanya gato kana birashize birarangiye. Bigize gute birarangiye, ugasanga n'utuntu turabatsitaje. Ariko hari n'imitegekere y'ikirenga Imana tuzanyemo, arimo mu dufite boldness, arimo umva abahagaze muri mitegekere, muri ubwo bwiza, muri iyi glory, nibo bagiye kwimanifestinga, nibyo biremwa bishya bigiye kwimanifestinga muri imisi ya nyuma. Okay, umurongo w'8 ngo nkanswe imitegekere y'umwuka ntizarushaho kugira ubwiza n'icyubahiro, imwe n'imitegekere y'inyuguti, indi ni y'umwuka. Okay, umurongo w'9 niba imitegekere yateraga gucirwa kw'iteka yarahawe ubwiza. Bavandimwe, ibaze Isezerano rya kera ryose ngo ni imitegekere yateraga gucirwa kw'iteka, kandi koko abari under law bose, abari munsi
abari munsi y'igitwi cy'isezerano rya kera bose bari munsi y'urupfu yo gucirwa kwiteka. Impamvu adashobora kuvuga ngo nduwera ndi umuziranenge mfite ubugingo buraho nzajya mu ijuru, ahubwo uzumvira amasengesho yabo, Mana mu ijuru, Mana mu gukiranuka, ngo nciye bugufiya, babahora mu mikasiro mu biki n'ibiki, ntabwo afite ikiruhuko cy'iteka. Iyo wumvise imperuka baba bafite ubwoba. Yaga numva Karimbo kavuga ngo kenshi numva afite ubwoba bwinshi mu mutima, ngo iyo wibukijwe uko Yesu azagaruka, ngo azanywe n'urubanza rw'imirimo wakoze, mbese ukibaza uti mbese ngo rikingo nkire. N'ibintu byinshi cyane muzi indirimbo namwe z'abantu baba andalo munsi igicucu cy'isezerano rya kera, muzi amaganya yabo, muzi agahinda kabo, muzi urupfu bapfuye. Ariko hari abandi bantu rero ngo noneho ariko rero iyo mitegekere nayo ngo yahawe samugorori, hari ubwiza bari bafite kubyo buri muntu umunsi afite icyubahiro cy'umubiri ukuntu, ariko ni ibintu bishira. Bakiri no mu isi birashira, ariko no mbwira umunsi Yesu Kristo yaje mu bwiza bwe no mu cyubahiro cye, byo ngo bazakwira imishwaro, bazava ngo mwami turimbutse gute, twari tuzi ko dukorera Yesu, ariko muri iki kiganiro twabwiye Yesu wundi. Mumenye ukuri. Umurongo w'ikenda uvuga ngo niba imitegekere yatega gucirwaho iteka, yari aho ubwiza nkaswe imitegekere itera gukiranuka. Wow, kuko ubwiza bwa yindi ya mbere butagisa nk'aho ubwiza, kuko bwamazweho n'ubwiza buhebuje bwiyaje hanyuma. Imana ishimwe cyane. Ubwo bwiza bwa mbere bwa kimuntu ndetse bwaje guhagarara buri mu mategeko n'imihango n'imigenzereze ya muntu, bwaje kumarwaho n'ubwiza buhebuje bwiyaje hanyuma. My dear, abari kunywa mwese, gucyaha kw'Imana kwarahishuwe. Imana yagaragaje ikiremwa gishya muri Kristo Yesu, kitabyo n'inyama n'amaraso, cyabyawe n'Imana. Ariko Yohana yavuze ngo abo ntibabye n'ubushake bw'umugabo n'umugore, babyawe n'Imana. Iyo gorori rero, icyo cyubahiro nicyo ibiremwa bishya bigiye kugenderamo muri minsi ya nyuma. Tugiye kwerekana ubuzima bufite itandukaniro. Mujye kubona itandukaniro ry'idini n'ubukristo, mujye kubona itandukaniro ry'abana b'Imana n'abana b'idini, mujye kubona itandukaniro. Kababwiriye Yesu yavuze ngo byukura bagera ku mucyo wahuje ubwiza bw'iteka bukurasiye. Hasi aravuga ngo umwijima uzatwikira amahanga. Kababwiriye bavandimwe, mwana ibihe turimo bikomeye, ibihe bikomeye, tuzinjira mu bintu bikomeye cyane. Ariko reka babwire uko bigiye kurushaho kuba bicyane, niko umucyo w'abana b'Imana ugiye kurushaho kuba mwinshi cyane. Aho bose ari born again, wavutse ubwa kabiri, nawe wabyawe n'imbuto itabora, ariryo jambo ry'Imana rizima rihoraho turi kubabwira. Cyangwa nawe wabyawe n'iki? Wabyawe na bya byatsi bishira n'inyigisho z'iki z'uburabyo bwabyo. Ariko birabyo byabo hari igihe babyishyiraho kabisa n'imvugo yawe, yamvugo nziza, mukiranuke, musenge, mugire gute, mwubahe Imana. Wabyumva ukagira ngo kukubwira Imana biba bisa nk'ari byiza, ariko ubwiza bwabyo byarashize. Mu Rwanda niyo witegereje amateka y'amadini n'amateka y'imyemerere, kuko turihariye, usanga ubwiza buri kugenda bushira. Ubwiza bw'amadini bushira, ubwiza bw'abo mwitaga bari imbere bagenda bushira. Rero kubera iki? Ni uko hari ubundi bwiza, hari indi doctrine yuzuye ya Kristo, doctrine gukira kw'Imana, doctrine iri kutuma urubyaro rw'Imana ruboneka. Imana yashaka urubyaro rwavukiye muri Kristo, rwuzuye umwuka wera, rugiye kugaragaza ubuzima Imana yazanye muri Kristo, ngo yaje kwinjiza n'ubugingo ndetse bwinshi. Ubwo buzima rero nibwo bugiye kwigaragaza. Kandi reka babwire ngo kuko bwamazweho n'ubwiza buhebuje bwaje hanyuma. Ubwiza tugiye gukoreramo bw'Imana n'ubwiza buhebuje bugiye kwifuzwa n'abami bazagana ubwo bwiza bwacu. Buriya hari abami, hari abayobozi b'ibihugu, hari abatware bagiye bavangirwa n'imitekerereze y'idini, bwa bwiza buri mu rupfu. Uzi ubwiza bubora, ariko time irageze umva n'abami bagiye kugana ubwiza bugiye gushukamo. Ubwo bwiza bugiye kwerekana ubundi buzima, ngo bari gukora n'ibindi ngo n'andi mavirusi n'ibiki n'akazi kabyo. Ukababwira ni inkuru nahoze nsomejeho ngo n'andi mavirusi ngo agiye kuza, ngo abantu biteguye mushobora kuzaza. Umva isi yo irabudikiwe n'iki? Ibudikiwe n'umwijima. Ariko reka babwire cya kiremwa gishya gifite bwa bwiza ni glory ni icyubahiro cy'Uwiteka kigiye gushuka. Uru rubyaro rugiye kugaragara. Ubwiza rero bavandimwe, twabwe tugitangira kuri video yuko Imana iminyeganyeza kugira ngo ibintu byubatswe n'abantu, ibintu bya muntu, ibintu binyeganyezwa bijye gute bikurweho, bishireho, nyuma haze igishyitse kitanyeganyega cyo mu bwami bwande bwa Kristo. Imana yashaka bafite ubwiza bwayo cyoro cyayo.
ariko ibyo ntiwabyambara kuko uvuze menshi kuko usenze. Paulo yaravuze ngo mu Filipi 3:9 ngo kugira ngo mboneke ko ndi muri we ngomba kubanza gushyira hasi gucyanuka kwanjye kuba mu mategeko kugira ngo njye mbone ukuzanwa no kwizera. Bavandimwe, soma Abaroma 10:1. Paulo avuga ngo bene data ngo ibyo ndi kwasoma jewe ndi kwasoma ibyo nsale bene data no kugira ngo bakizwe ni bene se ko badakijijwe babiseri ngo cyakora ndabahamya rwose pe ngo ndabahamiriza ngo bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge. Burabwenge uvuga ni revelation knowledge, ubwenge bwishurirwa. Kuko ngo ubwo bari batazi gukenuka kw'Imana uko ariko ngo bagerageje gukenuka kwabo bwabo bituma basuzugura gukenuka kw'Imana. Nyumvira nawe abantu bihindutse babaye abanzi b'Imana kandi Paulo ni mpamvu ari kubaririra kubera iki ngo bafite ishyaka ry'Imana no kwipi si rya shitani rwose pe bafite ishyaka ry'Imana ariko itava mu bwenge. Kubera iki ibyo bakora byose ni ibintu biri mu byatsi no mu ndabo no mu bwiza borarushaho. Ni abantu bavuye mu cyitwa isi baza mu idini babana beza bitangira idini ariko haba muri isi barangira nabi kandi yiteye agahinda nuko no ku munsi wa nyuma azisanga gihinomo. Niyo mpamvu Paulo ari kubarira ngo icyo nsabye niba kugira ngo bakizwe. Kubera iki ntibakijijwe ngo bafite ishyaka ry'Imana ariko ntibakijijwe. Ese si true image. Ariko rero Bibiliya yavuze hano ngo n'ubwiza bwabyo uti ugiye gushiraho. Ono kure niba ubwiza bw'imitegekere ya mbere bwarahindutse ubusa kubw'ubwiza bw'iya kabiri noneho igumaho niyirushaho cyane kugira ubwiza. Haleluya. Ndi gufashwa cyane Imana ishimwe cyane. Igumaho iyo yihora witeka ryose niri guseruka niyo iri guhishuka niyo ndi kubabwira imitegekere ya Kristo izana gucyanuka. Iyo kwera Kristo wakira gucyanuka kw'Imana wakira ubugingo buhoraho kanya wakira kwera kwe wakira ubuzima bwe bwitwa zowe. My God, wakira umwuka we wakira imbaraga ze wa mwuzuro w'imigabane 7 y'umwuka wera twababwiye mu ntangiriro z'umwaka wo muri Yesaya 11 nawe bikuriho uba wuzuye ubumana mu byukuri. 12 rero Paulo yavuze ngo nuko ubwo dufite ibyo byiringiro tuvuga dushize amanga cyane ni nkuko nanjye mumbona twebwe nako twumvise ngo oya ngo ntiyitira ko ndura kandi ntari we ngo ntavuga gucyo ngo buse mburimbusa no nuko ukimuse mu cyakera twebwe dufite tuvuga dushize amanga cyane ntitumeze nka Mose watwikiraga mu maso he kugira ngo Abisirayeli batareba iherezo ryabwabwiza uko bwamushiragaho. Bavandimwe, nigeze kumva umwapotere umwe ukomeye muri iki gihugu ariko bwiye yakoze training ari gusengesha abantu be arangira avuga ngo nimaguke twese ngo twakire ubwiza nk'ubwa Mose. Ndavuga ni Imana yanjye uyu napote ikimenywa na bose uvuze ngo ubwiye abayobozi be ngira ngo namaguye abayobozi be yari yabaye ngo nimaguke ngo bakire ubwiza nk'ubwa Mose. My God, kuko ngo Mose ngo afite iterabwoba. Paulo ari ku screening ari kwaneza ngo twebwe ntabwo tumeze nka Mose. Ubwiza bwa Mose bwamushiragaho. Mose yazaga yitwikiye mu mazi kugira ngo ubwiza butamushiraho agaseba ko ubwiza bwo mu mategeko mu isezerano rya kera bwari ubwiza bwashiragaho ariko ubwiza bwa Kristo bwo ntibushira. Niyo ngo tuvuga dushize amanga ndetse cyane nge ntago meze nka Mose. Nukuri ibi birahebuje cyane mbivuge gute ibi bintu mba numva bindenze yewe mba numva bindenze. Bavandimwe, iyo ryo umurongo iki gice twatangiragaho ahantu bavuga ngo nk'umurongo wa 4 ngo ibyo nibyo byiringiro twiringira Imana kwa Kristo suko twagije ubwacu dutekereje ku kintu cyose ariko ngo cyaturutseho ahubwo ngo dushimana tubashwa n'Imana ngo niyo yatubashije kuba ababwiriza b'isezerano rishya bataraba inyuguti ahubwo nawo umwuka inyuguti yicisha nawo umuko uhesha ubugingo. Ibi turi kuvuga ibi byinyo bya Paulo n'ukuri tuvuga dushize amanga kabisa turabwiriza b'isezerano rishya isezerano ry'ubugingo. Oh my Lord ndumva naguruka rero dukomeje hano ifatwa tugeze rero 14 ngo ariko imitima yabo disira cyahumye ndetse kugeza na bugingo n'ubu y'isezerano rya kira risomwa cya gitwikirizo kiba kigitwikiye imitima yabo ntamenye ko cyakwa na Kristo. Uri kumva na n'ubu imitima yacyahumye. Abantu ibasomye bibiri bayumvira kwa Mose. Nimamo babwirizwa Yesu bakamubwirizwa igitwikirizo cy'iki ku mitima yabo. Iyo kira kintu cy'igitwikirizo kikikuriho tuvuga Mose ukumva
ukumva Mose nyine nabi, Yesu ukamumva nabi, ukumva Yesu Mose inyuma ngo Yesu ngo rantumye, Yesu aramagaye. Niyo mpamvu icyo gitwikirizo nacyo cy'amategeko tuzababwira ibyo Imana iki gikoresha ni igitwikizo gikomeye cyane cy'Imana y'iki gihe. Imana iki gihe turi kubabwira, tumaze imisi tubabwira nikigira gute, nicyo ikoresha. Ariko kuvuga ngo ariko imitima yabo yarahumye, ndetse kugeza na bugingo y'isezerano rya kera risomwa, cya gitwikizo cyo gitwikira imitima yabo ntibamenye ko cyagize gute, cyakweho nande na Kristo. Icyo gitwikirizo cyagize gute, cy'isezerano rya kera cyakweho na Kristo. Iyo abantu bagira gute, iyo abantu basenga ukumva baravuga bakora mu nsengero, Imana ivuze wajya he ngo simbizi, ni kubw'impuhwe Imana. Ese ufite ubugingo buraho ati wapi tuzabona, ukabantu bafite bibira gutyo rimwe barazifite gucya bameze imitwe nk'imiberanya bingo bihaye Imana, ariko ugasanga abantu ntibigeze bamenya ukuri. Ariko bavandimwe, ni icyo gitwikirizo kibatwikiriye. Ariko umurongo wa 15 avuga ngo ari ahubwo kugeza na n'ubu ibya Mose iyo bisomwa, iyo nyegamo ihora ku mitima yabo. Ni ukuri pe, hantu benshi cyane n'uyu munsi bakituriye mu isezerano rya kera. Gutura mu isezerano rya kera bivuze iki? Bivuze ngo nubwo Yesu yaje asa nkaho ataje, abantu bacyari munsi y'ububata bwa Satani, kuko nta bugingo buraho bafite, ntibigeze babuhoka, ariko nyine babaye trained cyane mu idini. Bamwe bafite inshingano ziremereye, abandi basutswe amavuta, abandi bameze gute, ariko bari mu bwiza bushira. Igitwikizo cya kera cyabariho, kuko ntibaraza mu isezerano rishya, ntabwo barahaza da. Nubwo ari kuvuga Yesu ntabwo barahaza, kuko bahaje bakamenya ngo uyu munsi ndi umwana w'Imana, ndi ikiremwa gishya, mfite ubugingo buraho ntabwo nzabugira, mfite ijuru bidakuka, nambaye gukira ko kw'Imana, nta teka nzacirwaho, nta kandi ndiho, nta kintu sibona abantu ibintu babamo buri munsi. Impamvu ni yize, ntindi impamvu nuko bari mu icyo gitwikirizo nyine cy'Imana iki gihe, ikibatwikiye mu isezerano rya kera, ukagira ngo ntabwo Kristo yaje, nyamara agikuraho. Ariko abantu ntabwo bize, ariko tukubwira ngo muve mu bwiza bwa muntu boze, kuko Imana yabasanga muzarimbuka. Kandi umunsi murakubititse ko nicyo tubabwira. Twebwe dufite ingero nyinshi mu Rwanda, kubona abantu basenga imyuka, bemera imyuka y'abamagane, bemera n'indi myuka yindi. Ingo zanyu abahanuzi ba Satani ngo bazisenya, ngo umugore si wowe, ngo umugabo si wowe, mubyanye kangahe. Nicyo tuba tubabwira. No mu buzima busanzwe usanga n'ubucuruzi bwanyu buhungabana n'iki, n'ubuzima bwanyu kweki. Ariko ubona yuko biri kugenda bicika intege, idini kugenda risenyuka, kandi abantu muzi ngo ni Satani kubisenya. Ni gahunda y'Imana ko ubwiza bugomba gushira, ubwiza bwose bwa bira byatsi bugomba gushira. Witeka kujya gute, ari kugenda, ari kunyeganyeza umuyaga we, umwuka we uri guhuha. Ibi bizarangira byose, amadini yose umuntu azasenyuka, azashiraho ko ni gahunda y'Imana. Ushobora ngo ese bira bizu bizasenyuka, iyo system turi kubona izasenyuka uko igihe cyo gukora kuwiteka ajya gute cyasuye. Reka turi gusoza rero, hari umungo mwiza. Nyamara 16, nyamara iyo umuntu ahindukira umwami, inyega mikurwaho. Iyo umuntu ashyize hasi imyumvire ye, ugashyira hasi idini ryawe, ibyo wanyoye byose wagaburiwe n'abayobozi b'idini bitakubwiye iby'umucyo wa Kristo ukuri, bakora iki? Ugahindukira. N'ubutwari tuzabyishira mu gitwa repentance, metanoia, guhindukira ugashyira hasi ibintu bya kera. Ibitekerezo byose twavanye muri Adamu, n'ububabi bwabyo, n'uburabyo bwabyo, nubwo twabyakiremo icyubahiro. Paulo yavuze ngo ibyo bintu ngo jewe ngo ni ibintu ngo nimba ari urata ngo nabarusha yabirase byose. Ariko avuga ngo ibyo byose maze kumenya umwami, maze kumenya gucyanuka kwe, maze kumenya kwiza ku giciro, bya bintu byose byambereye amasi. Abantu bazi ngo ni itabi, ngo ni kireka da, ibyamubereye amasi niko gucyanuka kw'iki yarubatse, kugira ngo aronke iki ukundi kw'icyubahiro, ariko gucyanuka kw'Imana. My God. 17 nuko rero umwami we niwe mwuka, kandi umwuka w'umwami ari niho abantu n'umudendezo. Haleluya. Uwo mwami rero duhindukira niwo mwuka, kandi umwami umwuka ari habaribati, ha umudendezo. Zangoyi zose, ingoyi z'ubwoba, ingoyi z'idini, ingoyi za karande, ingoyi z'umwijima wose,
wose tumaze kuvuga guhera muri Edeni kugeza no kwa Mose n'ahandi bigushiramo ukinjira muri liberty ukabikiremwa gishya ugatangira kwinjoyinga ubuzima bushya. Wow, ubu nibwo buzima tujye kubaho. Torero ryo mu Rwanda, torero rya Afurika, ubu nibwo buzima bw'ubyutse, nibwo buzima bw'Imana ishaka kuzana mu muntu wese. Satani akajya munsi akajya hagomba kuba, ariko ubu usanga abo ari abantu bawushipinga batanabizi, ari bategeka n'amasengesho basenga 70 ari bo bategetse kuyasenga. Muve kwa Satani, muve ku mwijima, muve mu bwami bw'umwijima. Ubwo bwiza bwa muntu, ntabona bwise ubwiza nuko biryoheye abantu rimwe na rimwe iyo mubiri mu idini, ariko bibaganisha ari habi. Ariko tuve mu kinyoma tuze mu kuri. Umurongo wa nyuma uryoshye rero. Ariko twebwe twese ubwo tububwiza bw'umwami tubureba nko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikiriye, duhindurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Abana ngo mu isezerano rishya twebwe ntago tuba mu ndorerwamo ya Mose. Abantu benshi cyane kwanza amadini menshi cyane ataramenye ibindi kubabwira, yambaye iki rinete za Mose. Niyo tuvuga ibyose usanga bambaye amadarubini ya Mose, niyo bareberamo ibintu byose, niyo barebera agakiza, niyo bareba ikintu biki. Ariko iyo tujugunye hasi mu madarubini tugahirika Mose, iyi ntebe tukayikubita hasi, tukamwima umwanya mu mutima yacu, tukimika umwami w'ubuntu, tukimika umwami w'umwuka. Wow, twarangiza rero ngo yadukize he indorerwamo hano, tutatira mu ndorerwamo yiwe. Musasa rero ubwiza bwe ngo metamorphose transformed, ngo turahindurwa ubwiza bwe bukaba ubwacu, kwera kwe kukaba kwacu, gukeruka kwe kukaba kwacu, ubuzima bwe bukaba ubwacu. Niyo mpamvu Paulo avuga ngo Kristo ngo niwe gukeruka kwacu. Abakorino 1:30 ngo niyo yaduhaye kwa muri Kristo Yesu yadurikiye gukiranuka, aduhindukira kwezwa, aduhindukira ubwenge, aduhindukira byose kugira ngo uratiki yirate Uwiteka. Ngo uko tureba tuba transformed, tuba metamorphosed, tuba changed, ngo turahindurwa burya tugatakaza uruhu, tugatakaza ubumuntu bwo muri Adamu wa mbere, tukajya gute tukisanga turi muri we tumeze nkaho neza dufite ubwiza bwe. ngo ubundi bwiza ngo tugaba ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami. Sorry nibyo biri mu zindi ndimi ngo tukava mu bwiza tujya mu bundi, from glory to glory, from grace to grace, from faith to faith. Hallelujah. Bavandimwe, iyi niyo message yo kurabagirana TV. Ni mpamvu bavandimwe bireba ngo kujya gute urabagirane, muve mu mitekerereze ya mbere, muve mu myizere ya mbere, bura bwiza gushiraho. Ariko najya mabwire rero ni itangazo twabwiye cyari byo ngo turangurure natwe katubarangure tubabwire ngo igihe cy'umucyo mwinshi, umucyo mwinshi uvuga uburi ni iki? Ni ukuri kwinshi kugiye kumenyekana. Ibintu bya mbere maze imyaka n'imyaka igiye gusenyuka, mwabyumvise. Ubwiza bwose bufite urufatiro mu nyigisho gisezerano rya kera biri gushira. Ubu ngubu igihe cyageze gukenerwa kw'Imana kugiye kurayishutse. Kurayishutse bwa bwiza bwayishutse. Burabwiza bwa nikiriro n'ubwiza Imana duteguye muri Kristo n'isi itararemwa, ngo abamaze kugira uti abamaze kwakira ubwo bwiza n'ubwiza bwateguwe ngo abo yatinishije yabaye ubwiza. Sasa rero this is our time to shine. Iki ni igihe cyacu cyo kurabagirana, murabagirane, nimuze twinjire mu mwuzuro, twinjire mu murage Kristo yagiye gute yatushakiye, yadushyiriyeho. Imana bw'icyubahiro ibyo Imana duteguye muri Kristo n'isitaremwa, iki ni cyo kubigenderamo. Turabo yaremye ituremeye umurimo myiza y'icyubahiro muri Kristo Yesu ngo tugenderemo. Umukiranutsi rero aje kubwo nk'intare, icyo cyubahiro cya Data wa twese icyo tugiye kugenderamo. Ni muve mu bwiza twumvise Petero avuga ngo burabura ko bugira ngo n'umubiri, twinje mu bwiza butabora, ubwiza buhoraho. Mugire boldness, mushamanga nkaya yanjye nkuko Paulo ari kwivuga ngo ntabwo tumeze nka Mose. Nanjye simeze nka Mose, simeze nka Eliya, simeze nkande, ahubwo ngo gende mu maso yande ya Kristo, mu maso nkareba mu ndorerwamo mu maso hanjye no mu maso adatwikiriye, hanyuma ubwiza bwe bukaba ubwanjye. My God, wasiwe ugiye kutubona, isigiye kuri kiremwa gishye, mugiye kutubona. Turaje twerekane ubuzima n'icyubahiro bya Data wa twese yahishuye muri Kristo Yesu. Naho ubutaha rero ukomeze murabagirane, turabakunda cyane mu izina rya Yesu Kristo. Amen, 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 amen.